ko ku mugani yabonye ikintu bamupfundikira muri serikeye biramutungura bamupfundikiye muri serikeye bayimpfundikiyemo kwa gakinya baramutocaringa nge muntu uzajyaho abafrika yose igahita ibyemera abazungu bakemera nge nabanye n'abazungu barandera imana yashatse kugira ngo ngende mbane n'abazungu niyo mpamvu navukiye aho mu kiraro akajya bimbwira nkahita ngenda naho kumba yari mission n'imana n'imana imaze kugera imyaka 10 mu buza amahoro ngo agaruke muri afrika kuberagiye yari yagiye mu bwongereza yavukiye ku mugabane nyine wa afrika arangije ubwo indegira mujyana hanyuma ajya kurerwa na Queen Elizabeth ageze imyaka 10 ari igarukira muri afrika ko arabangira ati ngende ndashaka kujya muri afrika iwacu niho nzakurira kuko hari intego yanjye ti uyu ni fast ready muraho neza muraho banyamakuru muraho nitwa Mukanaho Marie Louise nkaba ndi na fast lady mudamu wa Barafinda Sekiko Fred rero nkaba nishimiye abanyamakuru badusuye uno munsi dore ko dusurwa n'abahishi kandi abanyamakuru turabakunda cyane mu byo duteganya abanyamakuru n'abantu mbese nibo bantu mbese bona abarimu burya nibo batoza nibo bantu nibo fondasiyo y'ibintu byinshi nibo baba batojije abantu bose abanyamakuru batabayeho abantu turage barengana kandi abanyamakuru ndabemera ntaho mubogamira usibye ababarenganya mwebwe mushinzwe kutagiraho bubogamira mukorera ubuvugizi buri muntu wese yaba ari abayobozi yaba ari abasivile bose yaba ari abasirikare n'abapolisi mbese muri rusange muvugira buri muntu wese n'abarengana bikamenyekana rero abanyamakuru twebwe abaruda n'abarudakazi turabakunda tubaha agaciro nk'abantu bakataraboneka nibo yo mpamvu tuvuga ngo ngoma ya Barafindi niyima mukumva yimye abarimu abanyamakuru abapolisi abasirikare abo bantu bazahabwa umushahara n'abagaciro kuko n'umugabo wanjye yarabibonye nawe yigeze kuba burya umwarimu yabibayeho areba ukuntu umwarimu mbese avunika ariko ntabwo aribyo yigiye ariko gusa n'Imana abashaka kugira ngo imucishe abimenye ukuntu bivuna kandi ari we muntu wa fondasiyo y'abandi bose kuko yigisha abantu bakomeye cyane abantu bahinduka abasirikare bakomeye abapolisi abantu bahinduka bakire biki ariko akababara cyane akavuga ati se abantu nagiriye neza kweri ndimbye banyitura ati ngewe nahaye abantu ubwenge abasirikare b'abakoloneli abamajoro abariyetena mbese abamarini ibintu byose n'abapolisi n'abasivile barakira batunga amamodoka bose baba bagenda mu mizinga rwose bagutera n'akavumbi fast lady nge mbafite amatsiko nkubo ntabwo tambuka abantu nyine bavuga ati fast lady gutya gutya baba babimbwira nyine bamwe bajya bantungurwa nkajya nk'ahantu nkabona bose barambwira baransuhuza baranyishimiye byakubangamiye se kumenyekana cyane kuba umusitari ntago byambangamiye usibye gusa ko harimo na bamwe baba bahungabanya umutekano bamwe umuntu bo ugenda nyine ubo ubona uyo kanyine ubareba ukabona ko bamwe nyine ari ba Goliyati ariko rero bazemera kuko twebwe tuba dufite umutima wa kimuntu ntabwo tumeze nkabo yambwiye ati Imana ikora umuti usengera he njyewe nsengera muri patikoti ndumurokore murokore peri ni mu church ariko ni nka depe niho sengera Imana yavugaga ati izakora umuti ufashe umwanya wo kuyisenga twebwe turasenga kandi nawe rwose nta muntu urusha rero burya Barafinda gusenga ntibazamwibeshyeho Barafinda mu byo yababwiye buriya ntihakagere n'umuntu umwifataho ngo amwitendeke Barafinda ni umuntu w'akataraboneka igihe kizagera ahubwo babone ko ari we muntu mu idini buriya ntatorera atazi ibyayo buriya nta ikisilamu barakore abadive abakatolika bose buriya afite na za
yajya bakasirimba no barakora byose buri yari twende kuko afite ibanga rito nimba kubwira ngo yavukiye mu kiraro kuke bandi batatinya ku kantu bajye banagatinya amateka yahuye na ya Yesu yahuye nyine burya mu isi umuntu arabaha akagera igeno rye niyo mpamvu ababwira ngo niba humure ngo we atandukanye niyo mpamvu yita perezida nya perezida kuko nimba barabaye perezida w'u Rwanda akaba yoboye igihugu kimwe njyewe tukibana yarambwiraga ati rero nge nzayobora Afurika ndetse n'isi yose ba aho hari ryari muri 1998 yajyaga bimbwira urumva bashyira agapira hasi nibavuge ngo wenda arabarwanya kuko nge yajyaga bimbwira kugeza naho bashyire bavuga ngo bagire ngo ubumwe bwo ngo ubumwe bwa Afurika mbese ngo ukabona bizakunda se bariya babikubwira ngo ukabona bizashoboka bariya barabanje ngo babashyire bagire ntuze ngo ubumwe bwa Afurika ngo batora abaperezida azajya ahagararira nyine ari amakomitiyaje ya Afurika baravuga ati baraba ari ikina nge niko yambwiraga nk'umudamu we nge ndabihamye ati bariya kuko Imana atari yaba ari iyanjye Uwiteka ariyo yampaye baraba barigana igihangano cyanjye ntago bazabishobora atuzumva basubiranyemo bashwane ntibyasohoye niyo mpamvu mbabwiye ngo barafinda nanjye ndi umudamu ariko ndamutinya iyo kubwiye ikintu nanjye ndamwigengesera iyo ambwiye ikintu nkacyanga kinsohoreraho nkicuza niyo mpamvu rero n'abanyarwanda bamwitondere urumva bamwitondere babonye umuntu w'akataraboneka nimba bumva amateka ngo yavukiye mu kiraro ese ubwo ntibatinya bagomba kuriya muntu kubera iki bimeze kuriya ese kuki yatubwiye ikintu kigasohora ubwo ngubwo yajyaga ambwira ati ngewe buriya ntubona bariya bintu bikora ati buriya bari ikina bazashiduka Uwiteka yabatandukanyije kugira ngo bemere ko uriya mukina atari uwawe ariko ngewe ninza nkawukina ninge bizemera ati bazi yarabimbwiye nge buriya muri 1998 nge nari nzi ko umugange azaba perezida ariko ntazi igihe cyazaba akambwira ngo nzakuramo imipaka yose ngo nge nta nubwo nzayobora manda ebyiri nk'abandi ngo yanjyageza mande nzagira manda imwe ngire mu myaka ine uwa gatanu nkubite nigendera nge nkure imipaka ya Afurika kuko Afurika yakirambabaza cyane kandi mfite intego yo gukurahira imipaka yose ninge muntu uzajyaho abafurika yose igahita ibyemera abazungu bakemera nge nabanye n'abazungu barandera Imana yashatse kugira ngo ngene mbane n'abazungu niyo mpamvu navukiye aho mu kiraro akajya bimbwira nkahita ngenda naho kumbe yari mission y'Imana n'Imana imaze kugera imyaka icumi mu buza amahoro ngo agaruke muri Afurika kubera yari yagiye mu Bwongereza yavukiye ku mugabane nyine wa Afurika arangije ubwo indege iramujyana hanyuma ajya kurerwa na Queen Elizabeth ageze imyaka icumi arigarukira muri Afurika ko arabangira ati ngewe ndashaka kujya muri Afurika iwacu niho nzakurira kuko hari intego yanjye indimo ngomba kujya gukora niyo mpamvu rero we yicecekeye n'abanyamakuru bajya babimubaza mbese bandi bakamubaza ati kubera iki ubundi kera wari hehe ibintu uko byadubamaga cyangwa se ibintu bakarengana wari hehe ati burya ntago igihe cyari cyagera cyanjye kugira ngo mvuge mvugire abantu ariko ubwo ngubwo nyine twaje twatuye hano muri bibiri turageragezwa kugira ngo nyine Imana imanze muce wishe mu ruganda abanze akurikirane arebe ukuntu abantu bitwara ku bandi arareba ukuntu yitegereza ukuntu abantu bamurenganya yitwa umugabanje yarabafashije yavuye Faizari yavuraga inkomerezo zo ku rugamba ibiki n'ibiki buriya byose nitwende buriya nta kintu adazi bazamumenya nta kintu atazi burya nimbuzi umuntu uzi ibintu abantu nabo bashimuse mujye mubatera ibyatsi ahubwo mubavumire kure bashaka kubiba umuntu w'akataraboneka guhohotera umuntu uzatuma abanyarwanda batera imbere bagahomba imena urumva niyo mpamvu rero mbabwira ngo bwose abanyarwanda bahishonje bahishiwe we yagiye kwiyamamaza igihe kigeze akarengana kavuyemo bamujyana muri serikeye barapfundikira nkajya mushakisha bamujyana mu bitaro bibaho byose Imana ikababuza amahoro yagiye gufungwa tubizi Imana ivuga ngo igiye kumwigisha kugira ngo igende imwereke ko abantu bose ari bamwe nafata igihugu azakureho amoko noneho rirahari isezerano nyine kuko cyo kutukubwira nyine ujye uyifata nawe nk'umunyamakuru kuko tubemera ko muri abatoza nawe nyine tujye tukumve kubwira ubyumve cyane
ufatireho hanyuma ufungwa twari tubizi akwazababazwa niyo mpamvu bavuga ati mfite amateka nka ya Yesu wari wajya muri serike ukamaramo ibyumweru nka bibiri bagufunze hari uwundi wari wabyumvana we baramufunze igihe cya sekafa ibyumweru bibiri muri serike y'abapfundiki baraje basanga yaguye muri komarika tapfuye Imana iri byitegereza bakomeza bamutoteza bakorera iki bamujyana mu bitaro bamuvura kandi atarwaye biki ibintu byinshi bamukoreye ariko Imana iramubwiye ati wewe ndu witeka Imana witegereze kugira ngo nuyobora hatazagira ukubeshya ngo ni mwiza use narabuneguye ndabunegura ingoma zose zagiye zicana barambabaje mwana wanjye ndana kuvukishije kugira ngo uzatabarisi Barafinda yaje abimbwira ava no muri gereza ndetse n'iyimvura yari taragwa yaje abimbwira igiye ava muri gereza ati rero njye kumusura yarambwiye ati kende ubabwire ngo ndaje niyamamaze nkajya ati Imana yambwiye ngo ndaje niyamamaze kandi yambwiye ko kigeri yapfuye baramwishe kandi Uwiteka ati irambwiye ngo yararakaye kwicwa kwa kigeri ibyo bintu yarabimbwiye njyewe first lady njyewe umugore we azambwira ko kigeri yapfuye nyamusanze arambwira ngo kigeri yarapfuye wese wabibwiwe nande ati ni Imana kandi genda ubwire abantu banjye bitegure nje kwiyamamaza ariko Imana yambwiye ko bazatwiba bakaturiganya ariko niba aramuka batoye w'Imana idashaka kuko yabatumye abahanuzi bose ngo baveho baranga banangira umutima niba aramuka banze Imana yamubwiye ko izabateza umwuzure y'imyuzure muri ho mubona iba ibi yabimbwiye kiva muri gereza imyuzure izatemba n'abanyarwanda ababoroga bose namubwira ngo ntazagera uwaririra kuko batoye uwidashaka baramwimika baramushyigikira ngo nibahana rero ikabona ko bahana iyo yamubwiye ngo nababwire ko ishaka we ayobore nawe akubita bangura avane imipaka narangiza Afrika yose igira gakiza abantu bose bo muri Afrika Afrika nigiye gutegeka isi abazungu bose na Amerika Afrika ikomere bikira gihugu cy'Amerika Amerika ubona ari igihangane byari kuza muri Afrika urumva ubwo rero niyo mpamvu yababwiye ngo nubu nimutanura muzahomba ndetse no musiba no guhomba muzahombana bitewe nuko ibintu yari yari yamweretse muri gereza ibintu bizaba ku Banyarwanda niba aramuka bibeshye batoye uyo itavu ishatse namuriganya ibizabaho ambwira imvura ambwira imitingito ambwira kuriduka kw'amazu menshi atamazu menshi azasenywa umugabo n'umuhanuzi arangije arambwira ngo ndetse nibizaba mu Rwanda honyine n'umuntu wese w'amahanga wumvise ijambo rya Barafinda ntarikurikize nibakurikize ibyo Barafinda ari kubabwira bazajya kubona abo n'imyuzuri kwiriye isi yose imitingito ibiki byose ngo ndetse n'ibikoko bijye biturumbuka bibarye ibyo bikoko batazi ni naho bituruka ngo indwara z'ibyorezo zize zitsemba abantu ngo icyo gihe ntazigire aririra n'umwana w'umuntu ngo kuko umwana w'umuntu yaramubabaje nibo ngo abantu barenganya bakene bakagombye kuyobora abantu bamagereza arimo abantu b'inzira karengane kandi badafite gitabara abantu batesheje abandi agaciro abantu bafashe isi bayigira nk'iyabo ibyo byose Imana yambwiye ati nararakaye kuko ndi Imana n'impana ukumva ibibaye hose kugeza aho bazarambika agapira hasi ukabayobora njye nkakora umurimo wanjye kuko ndi Imana none rero yarabibabwiye ngo baramwanga bamupinga bamugerekaho ibintu bitamenya arabihorera avuga ati ringanze mbihorere ubundi bazadiringana n'Imana kuko yambwiye ko nihaze umwuzuri nta mbundi bazakubita imvura ihagarare nihaze imitingito iyo bazasekura se za mashini kandi zibishobore nihaze ibyo bikoko ko bizabaduka bikabaruma niyo mpamvu dore Imana yamwereka ngo uyu murindi wose uzuzura ugasenywa amazi akajya agera n'aha ku murenge agakaba kaba no ku murenge abantu bakajya ngo batwarwa ngo amazi ngo Imana yamwerekaga imirambo ibireremba mu mazi ngo akavuga ati Imana kugeza aho ngo yababaye asabira abwira Imana ati Imana ibintu nyeretse ku bantu mbabarira bitazaba kuko rwose ndabona nanjye ngize ubwoba ati atansiyo
ntiwigeze nimba nkubwiye bizaba kubera kubabazwa ukuntu biba kuri sherubozo birampagurukije kujya muvugane nawe aho duherereye turi mu rugo kwa Barafinda first lady ati burya hari ikintu abantu batazi umugabo wanjye afite uburyo yifitemo impano yiyerekwa nta bandi bantu rikajya ashobora kwerekwa ibyabo wena ngo yakureba agusengere none se nimba kubwira ngo n'umpombo uzampomba muzahomba na Banyarwanda cyangwa n'isi yose ubwo hari igihe bataburiye bana ubwo bagira iyerekwa ariko ntibumve bimera nka cya gihe ingoma ya Sawuli urumva imana yararebye isanga bitoreye abizirayeli bitoreye umugabo witaga hari umugabo wari uriho uyoboye arangije abantu bamaze kurengwa ati tugashaka umugabo kuko yari umwiza cyane ngaro w'igikundiro ngo ufite uburanga ari we Sawuli ati turashaka dutegekwe na Sawuli noneho imana umuhanuzi ajya kuvuga ati imana ko batoye Sawuli mbigenze nte iramubwira ati niwe bahisemo ati bagende bakorere ibyo bashatse ari kuri amugabo azabahagamo urumva barangije bashyiraho Sawuli kuko atari mu bushake bw'Imana yavuye hashaririye abantu benshi ararwanya inzu abantu b'Imana arabatoteza ndumva ko muri abantu b'amanyamukuru mujya musoma na history n'ibiki byose uwo mugabo atoteza inzu z'Imana arafunga abakozi abantu arafunga amagereza akaba yuzuye abantu ibiki n'ibiki arwanya abakozi b'Imana aradica abandi arafunga ibiki Imana iravuga batakatiwe ya nimwe mwamwitoreye nimuhame mwumve ibyo mwatoye mwumve ubusharira burimo kugeza aho Imana yarakaye itora Dawidi urumva iramutora imusiga amavuta hanyuma Sawuli arashaka kugenda gutoteza Dawidi kuko yumva ko Imana ari we yahisemo ati atangira no kubwira abana ngo bagende bice Sawuli ariyo mpamvu yashyingiye wa mukobwa we Dawidi kugira ngo akunde zice Dawidi ariko ku bw'ubushake bw'Imana kugeza naho yateye umwana we Yonatani icumu kubera ko yarengeraga Dawidi ariko icumu Imana irarikwepesha kuko yabonaga yuko Imana yabonaga ko bagishaka kwica umwana wayo kandi ari ugiye gutabara Abisiraheli urumva hanyuma Dawidi wibuka ukuntu yageze aho ngabona Sawuli amuhiga amutumaho ingabo ze yagiye kwihisha mu ndake yayoboye igihugu avuye mu ndake urumva ariyo mpamvu rero mubona n'ibi bishimusi bigira ubwoba ukumva ngo byagiye ngo bigatangurangwa ngo birica Barafinda ubishaka kumwica bivuga ati wenda biravuga ati buriya muntu agaba azatuyobora reka tumwice tumukureho duhombye abantu ariko buriya ntushobora guhombya umuntu Imana yatoranyije ati byose Imana yo yabihisemo biba byiza cyane reka dusoze ku kiganiro cyiza uduhaye ariko nabonye wambaye izi ngofero ra singofero izi ngofero rero ni izi zituruka ku Uwiteka nyine kandi zerekana nyine ko u Rwanda ruza na Afurika yose izayobora isi kuko isi urumva ni umubumbe urumva uko rero niko twatoye nyine kwambara zino ngofero niza kataraboneka kandi abanyarwanda bajye badusengera cyane kugira ngo bazayoborwe na Barafinda kuko Imana yamubwiye ko atazareba iby'amoko amoko azayaca mu gihugu cy'u Rwanda ndetse akabyigisha isi yose imubwira ko azakuraho gereza zose nta muntu n'umwe uzongera gufungwa ku isi yose Imana imubwira yuko nibanga izabateza ibyorezo n'ibiki byose nibamara kushoberwa bamanika idarapo rya Ruda isi yose imukunde hanyuma nicyo mbese nibwo butabazi buzaba kuri Barafinda niwe uzaribaretinga si tubivuganye muri abanyamakuru imvura nimara kubica imvura idakirobanuramo abakene simona ngo abantu babasenye ngo namanegeka nibimara kusenya ibigorofa bafite imvura zikageramo abantu bakabona nta mbunda zigikora abantu bakabona noneho nibyo bikoko biraturumbuka bikabarya bazagezaho bumva ubuhanuzi bibashobere baze kureba Barafinda bamushakije bavuga ati mana tubabarira ugiyeho udutabare kuko naramukagiyeho nta mvura nk'iyi ngiyi muzongera kubona nta bibyo bikoko kandi mu byumve reba ibirwara by'ibyorezo byateye mu Bushinwa wari wabyumvaho biriya birwara byaje wari wabyumva ibyo bikoko biri muri Kenya birya abantu mujye mwumva ko byageze no muri Afurika
no mu mahanga byabamaze ibyo byose Barafinda yabimbwiye ati umuntu uzumva ijambo ryawe ari umuyobozi ntakurikiza ibyo uvuga abo bikanyica ngo barajya kurwana ngo barafite amabunda akomeye n'ibiki bazasigara babona izo mbunda nta nicyo zimaze niwe uzari baretinga umuntu ku isi hanyuma igihugu mu gitunganye ndetse na Afrika hazavamo umupapa uyobora isi yose ubwo bupapa nibwo buzahita bujya muri Afrika kuko umupapa ngo wa mbere yabanje muri Afrika aribwe rera Afrika twaribwe ariko Imana ishaka gusubiza agateka Afrika abanyafrika kubera ko batumva kuki yamubwiye ngo azarinde Kagame se yamubwiye ngo perezida Kagame uzamurinde n'abana be n'umugore we iryo jambo najya ntiyarivuze mu mwabyumvise mwese nuko Imana yabimutegetse kandi n'abandi bose yisaba bavuga ngo nabanzi babo uzabacyure ntihazagira umuntu usigara muhanze mu gihugu utamucyuye mu gihugu cye ndetse n'abanyafurika bose ubatoze gucyura impunzi ntihazagira impunzi mu gihugu ahubwo umuntu azatura ahashaka ubaho uburenganzira buri muntu wese atura ahashaka umuntu wese akore umuntu wese nta bushomeri mbese ndababwira abanyamakuru mujye mubabwira ngo abantu bose ku isi yose batege Barafinda Fred ugutwe nibashaka kubaho n'abana babo nibyo bubatse n'ibikorwa byiza byabo ntago turi abanzi b'u Rwanda nta n'umuntu twifuriza ikibi kuko turi babi twavuga ngo tuzahore turi babi twavuga ngo ibintu umugabo yakorewe tuzihorere ariko tujye tubabwira ngo namwe mwamushyize mu maserikeye namwe mwishe abantu tureba namwe mwatoteje abantu ture namwe mwishe za jenoside zabaye mugiye guhorerana nta n'ikintu mwazageraho ahubwo abantu bagomba gukundana nk'abose ibere rimwe nk'abava kuri Adamu na Eva hanyuma gereza zose zikavaho abantu bose bakaba amahoro urukundo rw'Imana rugasesekara ku isi yose icyo nicyo abaruda duharaniye